uhuje bakunzi ba Mukire TV aracari Mr. Sam nk'ibisanzwe. Cya nkuko menyereye Mukire TV tubagezaho ibintu byiza cyane bijyanye na ma business, ubworozi, ubuhinzi ndetse n'ikoranabuhanga rigezweho rijyanye n'ikinyejana. Ya tudatinze tugiye kukwereka amakode ukwiriye kumenya nk'umuntu utunze smartphone kugira ngo uzabashe kuyirindira umutekano, umenye n'ibintu byinshi utaruzi kuri smartphone. Ya tuguhaye ikaze kuri iyi video, niba uri mushya wakora subscribe kugira ngo ujye ubonera video zacu ku gihe ubashe kwiteza imbere. Ya Mukire TV twagufasha gutera imbere mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, ni ukuvuga ngo ibintu dukoraho ntabwo wabura ikintu na kimwe wisangamo. Niyo mpamvu bibaye byiza wakora subscribe kugira ngo icyo kintu wakwibonamo cyagufasha gutera imbere, nawe ujye ubonera video zacyo ku gihe. Ni ukuvuga ngo wowe urajya kuri video, aho hasi ya video hari ijambo ritukura rivuga ngo subscribe, urahakora niriba umukara ubyihorere ukande ku kantu ko hijya k'inzogera, urabukoze subscribe wiyandikishije ku mubare w'abantu bazajya babonera video zacu ku gihe. Ya tugiye kubwira code y'ukuntu wamenya umuntu wumviriza ibivugirwa kuri telefone yawe. Ya ni ukuvuga ngo wowe iyo ufite smartphone hari ukuntu ushobora kumva nta kibazo bigutwaye uyikoresha mu buryo busanzwe, ariko hari abantu bayumviriza. Tugiye kukubwira secret code cyangwa se code y'ibanga ukwiriye kumenya kugira ngo ujye ufata abantu bumviriza telefone yawe. Uko bikorwa bite? Urajya kuri telefone yawe, ujye kuri fone nk'umuntu ugiye guhamagara, hanyuma numara kuhagera tugiye kukubwira code uzakoresha. Uzakanda akanyenyeri urwego 61 urwego, nurangiza wemeze kuri telefone yo ushaka, kuri simukadi ushaka, kugira ngo call forwarding, voice not forwarded, data not forwarded. Nukuvuga ngo ibi bintu byose byanditseho ngo not forwarded ni ukuvuga ko nta muntu ubyumviriza, ariko call yanditseho ngo forwarding nukuvuga ngo call hari umuntu ushobora kuba yumviriza kuko yanditseho ngo forwarding. Ibi byose byanditseho ngo not forwarding, ngo video not forwarding, ngo video nta muntu uzumviriza, SMS n'ibi ngibi byose bagiye bavuga. Mbo mu gihe call yanditseho ngo forwarding nk'uko kwanjye mubibona, tugiye kubwira code uzakoresha kugira ngo uwo muntu wumviriza telefone yawe bihagarare ntazongere kumviriza telefone yawe. Ngo bikorwa bite? Wowe uzahita ukanda urwego 21 urwego, hanyuma ujye kuri ya simukadi bazatubwira ngo call forwarding service has been disabled, nukuvuga ngo call wumvirizaga iyo serivisi irahagaze, disabled. Iyo iri enabled nukuvuga ngo baba bayumviriza, ariko mu gihe gucya batubwiye ngo iri disabled nukuvuga ko nta muntu uyumviriza. Ubwo umuntu wumvirizaga ibintu mpamagariraho ngo ntabwo azongera kubyumva kubera ko nasizemo code izajya imubuza kubyumva. Ya ino ni code y'ingenzi rero ukwiriye kumenya nk'umuntu utunze smartphone kugira ngo abantu batajya bumva ibintu ukoreraho bikaba byakugiraho ikibazo. Ya kugira ngo twakoze video nyinshi cyane z'ukuntu wagira namba yawe private n'izindi zijyanye n'iyi ngiyi zirahari, kugira ngo iyi ngiyi niba yagushimishije wakora like cyangwa se ugateraho comment, waba urimo cyangwa ugakanda subscribe kugira ngo twese tubashe gutera imbere, ukareba n'izo video twakoze kuko nazo ni nziza cyane zigufasha kumenya amakode y'ingenzi secret code
ukwiriye kugira kugira ngo uzabashe gukoresha smartphone yawe mu mutekano usesuye.